Ndatangira nkusuhuza ukanze kuri iyi video. Si igitekerezo kibi kuba ukanze kuri iyi video, ahubwo ni igisubizo kuri wowe ugiye kureba uko wakishyira password muri telefoni yawe. Ushobora kuba uyifite ari nshyashya, cyangwa se ukaba ushaka gushyiramo password itari isanzwe irimo. Rero reba iyi video uyisoze, tambika telefone kugira ngo ntihagire ikintu na kimwe kiza kugucika. Reka dusubire inyuma duhere à zéro. Nimba uri mushyashya hano, wenda atangira nkusuhuza, kandi uri uw'agaciro rwose kuri twebwe. Turahera hano, uraza hano kuri app ya setting, uraza ukanda hano kuri setting. Ndakeka mwahabonye, urayikandaho winjiremo. Uri kubona hano baraguhereza ibintu byinshi. Uraza uzamuke witonze, ugenda gake. Uraza hano uhita ukanda hano handitse security. Ndakeka mwese muri kuhabona aha handitse security, hari akantu k'akagufuri gafunze. Ya, urahita aba ariho uza ukande. Nimba ugiye kwishyira password muri telefoni, yaba imwe y'imibare, yaba imwe ya PIN y'uturongo, yaba imwe y'inyuguti, izo zose ndabikwereka. Uraza noneho hano witonze, urebe hano handitse screen lock, screen lock, ya screen lock, screen lock. Hano hari device security munsi yaho, uraza ukandemo. None uri kubona hano baraguhereza ahantu hatanu. Ahantu hambere ariho tugiye kwibanda, reba hano handitse pattern. Pattern ahangaha ni tumwe katuba kandi aho uri kubona ni hamwe h'uturongo. Ya, aha uri kubona ni hamwe h'uturongo. Dusubire inyuma, hano handitse PIN. None hano handitse PIN ni hahandi ushyiramo password y'imibare. Ya, byose ndakeka muri gusobanukirwa, tugendane akantu ku kandi. Wowe nimba wishimiye iyi video, ndagusaba ubanze ukande subscribe kugira ngo ujye ubona n'izindi video zacu. Hano twigisha ibintu bitandukanye bibera muri telefone. Noneho hano urabona hano handitse handi password, password. Ya, urabona hano handitse password, wakoresha inyuguti cyangwa se izina ryawe cyangwa se izina ry'umukunzi wawe, iryo ushaka ryose. Ya, ugashyiramo n'imibare nimba ubishaka. Dusubire inyuma, noneho twebwe tugiye gukoresha password ya pattern. Ya, hano iyi ngiyi y'uturongo niyo ngiye ndi gushaka. Nawe ahangaha uraza ushyiramo password yawe ushaka. Hano bayigusaba inshuro ebyiri kugira ngo bayemezemo. Bwa mbere urayishyiramo, ya, uhita ukanda hano handitse next. Bahite bongera bayigusabe kugira bayiverifiye neza, uhite wongera ukande confirm. Urakanda hano confirm. Hano urahita uza ukande not. Ya, ahangaha none ubu password yacu yagiyemo. Nimba uzi ko utari kubyizera cyangwa se nibyo, ariko ntabwo wabura kubyizera kuko ahangaha mwigisha ibintu bifite qualité, ibintu bimeze neza. Rero ubu uraza kuza usubire inyuma, cyangwa se una telefone unayizimye, simbizi, uhite ushyiramo iyo pattern ushizemo, urebe ko ariyo. Nimba ukunze iyi video, ndagusaba kuma subscribe. Ndashaka guhita nkora n'indi yuko wayikuramo, mpita nkora n'indi yuko washyiramo password ya fingerprint, ya fingerprint cyangwa se isura. Ubwo ngubwo urasabwa kuma subscribe kugira ngo ubone n'izindi video zanjye zose. Nkwereka n'ibintu bijyanye no gufungura ama YouTube, ama TikTok, nubwo byo iyo page ntabwo twe twashyikaho. Ibintu byo muri telefoni, buri gaseti kose ko muri telefoni kagucanze kose, kamarire ako kose ndahari, ibyo byose ndahari kugira ngo mbikore. Ya, ndabakunda cyane, mutereye isari. Ciao ciao, kanda subscribe ntubyibagirwe.